Akomereje mu rupfu ntiwadusiga ngo ubone uko twinjiza mu gitondo cy'umuzuko bwa mbere mu mateka Gumwe rwabayu rwabose rwaruroko matanyo Awisi ya mbere nabayo bashyiriwe wiherezo Shalom shalom ndabasuje mwese mwizina ry'umwami wacu Yesu Kristo amwerereye ni umugisha ukomeye cyane tudafite uko tugereranye iteka ryose ni ibintu biba ari byo kubahwa nshaka kubimenyera ibi bimenye ahubwo biragutangaza amanywa n'ijoro ni umucyo witangaza uzahora umurika ibihe byose ni wo mucyo wahozeho wariho ibihe byose umucyo waviriwe mwijima mwijima ni waumenya umucyo ni uyu nguyu tubabwira ni umucyo wagaragajwe muri Kristo Yesu ni umucyo umucyo bishatse kuvuga makuru igisobanuro cy'umugambi w'Imana wari uhari kuva kera n'icyari gihari mutima w'Imana mbere yo kisiremwa intego yo kubaho ku isi aho byahereye aho biri naho bizagarukira ikintu cyose ushaka kumenya ukibonera muri uwo mucyo biguha ibyiringiro bikomeye cyane no kudashidikanya uzahuva naho in fact mu Baroma igice cya 7 igice cya 8 murongo wa 24 ni umurongo usobanura iby'iryo jambo uwo murongo uravuga ngo kuko twakijijwe dufite ibyiringiro ariko rero ibyo umuntu yiringira iyo bibonetse niba bikiri ibyiringiro ninde se wakwiringira kuzabona icyo amaze kubona so iyo umurongo uri connecte ufite aho uhuriye n'imirongo yabanje kuko yatubwiye ibyo gucungurwa kw'imibiri yacu ibi rero yigishije mu gice cya avuga mu gice cya 23 nibyo twabonye uyu munsi ku murongo wa 14 ku murongo wa 24 atubwira yuko twakijijwe dufite ibyiringiro teza ko ari akadomo none akaba ngo ariko rero ibyiringiro umuntu ibyo umuntu yiringira iyo bibonetse niba bikiri ibyiringiro aruma ntago byaba ari ibyiringiro biramutse bibonetse ariko impamvu dufite ibyiringiro kandi bitanyeganyezwa ni ukubera ko twakijijwe dufite ibyiringiro mu ngo kubyagakiza hari aho biva hari naho bigana si ibyo byiringiro dufite bituma tutanyeganyezwa cyangwa dutinye cyangwa twibaze niba bizavamo cyangwa bitazavamo niba bizakunda niba tuzageraho cyangwa tutazageraho ibyo bintu yabikujeho icyo kintu yise ibyiringiro Now kukumvisha rero uburyo ibyiringiro atari ibyiringiro bisanzwe ijambo ibyiringiro rikoreshwa hano ni elpis mega ni nka kwa kundi avuga ngo twakijwe n'ubuntu kubwo kwizera urumva cyambere rikwereka iby'agakiza ni ibintu by'ukuri bifatika certain donc tuzi ko bihari biriho nta cyabikura ubusanzwe ijambo ibyiringiro mu kigiriki dya elpis iyo elpis ifitemo
igitekerezo cyo kuba ibyo bintu bishobora kuba cyangwa nibibe nawe urumva icyo kintu cyitwa ibyiringiro niringiye ko bizagenda gutya reka twiringire ibintu by'ibyiringiro ubute iteka ntago biri ijana ku ijana ukuri biba birimo probability biba birimo ko byakunda cyangwa nibikunde urumva icyo kintu ubusanzwe ibyiringiro ariko iri jambo rikoreshejwe hano irya ry'ikigiriki navuze rya elpis ryo ntabwo rifitemo n'agacu ko gushidikanya again ibyiringiro ubusanzwe ijambo ibyiringiro riba ririmo wamenya reka twiringire nkuko navuze haba hari uko bishobora kuba cyangwa ntibibe aha ho nagakoresha iryo jambo ryo gushaka kwerekana ko bishobora kutaba oya nta gacu ko gushidikanya adusigira nta kirere cyo gushidikanya adusigira ni ukuvuga ngo ni hahandi umuntu aba afite babyite confidence ubushizi bw'amanga ubizi neza ko bidashobora kutaba kubw'ijambo ry'Imana ibi byiringiro rero ni ibyiringiro bituma dutegerezanya amatsiko cyangwa dusa n'abagomba kusingira ikintu kigomba kuba ariko dufite ibyiringiro assurance now assurance ubundi ni nko kuvuga ni umutekano ubizi neza ko bizaba the assurance of salvation umutekano wagatse iki cyeme mega ni ukuba wahawe ibihamya ubundi ushatse wanabyita nanone hani ngwate hari igihamya kidakuka k'ibi bintu bigomba kuba so nabwo ari bya byiringiro byo gushaka kuvuga ko bishobora kutaboya igituma mfite ibyiringiro bidakuka n'ukubera ko nahawe ingwate kugira ngo ntegereze ntashidikanya icyo cyasezeranijwe so ni muri ubu buryo iyi context iri jambo rikoreshejwemo cyangwa rivugiwemo ijambo ibyiringiro rishatse kuvuga icyo kintu umuntu azi neza adashidikanya ariko kitaragaragara aha ni cya kintu uzi neza udashidikanya ariko kitarakora iki kitaragaragara so ni iki rero cyatuma udatinya ko kitazaba ni iki cyatuma udatinya uti ibi bintu biramutse bitabaye ni ukubera imiterere y'ibi byiringiro twabiherewe ingwate so nabwo rero ibyiringiro byacu bishingiye kubigaragara ngo bishingire ku byiyumviro bya muntu bisanzwe ahubwo ni ibyiringiro bikomeye cyane bidashingiye kubigaragara nyamara bikaba bifatika umuntu yo wavuga ngo ibi bintu nabwirwe n'iki niba hano byaba uwo nuko atari kumva ibyiringiro bivugwa hano ibyiringiro bituruka ku Mana ubwayo dufite imirongo ibiri ushobora nko kurebamo iki kintu cyitwa ibyiringiro nkaguha igitekerezo Paul aduha mu Baroma n'ubundi igice cya 15 reba nk'umurongo wa 4 avugamo iby'ibyo byiringiro ariko ngo ibyanditswe kera byose byandikiwe kutwigisha akitso kugira ngo kwihangana no guhumurizwa bitangwa nabyo biduheshe ibyiringiro si cyambere ngo hari ibyanditswe biduhera tubonamo ibihamya byinshi byahanuwe bikaba ibyavuzwe bigasohora ibyo bintu byose uruhererekane n'urutonde n'urugendo dufite mu byanditswe byera ngo kugira ngo habeho kwihangana no guhumurizwa kubera iki ngomba guhumurizwa ni ukugira ngo ntashidikanya ko iki kintu kigomba kuba ikindi nanone mu gihe ntarakibona mu buryo bugaragara ne kugihakana ahubwo mbe nihanganye ariko atari ukwihangana ko kuguma hamwe ahubwo n'urwo rugendo rwo kugenda tugana kuri ako gasongero ni nk'igihe umuntu aba ari gukura iyo umuntu aba ari gukura hari igihe aba ataragenda uko ashaka umwana aracyakora imyitozo ntaragenda uko ashaka ariko azagenda
ataravuga neza ariko azavuga urumva icyo giye bisabamo patience uramwe kwihangana kuko ushaka kwenga ariko uyu mwana ko atari kwirukanga ngo yihuti ihangane buretse mu minsi mica zagenda uri kumva icyo kintu mbega bivuga ngo hari ibyiringiro no gumurizwa gukomeye ko bizaba nicyo gituma twihangana ariko ibyo bigaba bitanzwe n'ijambo ry'Imana bitangwa nabyo biduhesha ibyiringiro so ibyo byiringiro rero bishingiye kuri iki kuri ibyo byanditswe kuri iryo jambo kuri ibyo bihamya kuri uko guhumurizwa kubwa ingwate twahawe ibyo byiringiro nibyavuga umurongo wa 14 urugero a 13 nako ni igice cya 15 umurongo wa 14 umurongo wa 13 hagira hati umurongo wa 13 igice cya 15 abaroma hagira hati imana nyiri byiringiro noneho sinzi niba ubibonye none se niba imana ariyo nyiri byiringiro bishatse kuvuga ko ni imana iri gutekereza ibintu bishobora kutazaba oya ubu nubwoko bw'ibyiringiro duhabwa n'Imana hahandi kwiringiza humura ukaba ubizi neza biko bigomba kuba Imana ishimwe ko ari ibyiringiro dufite kandi wumve ngo Imana niyo nyiri ibyiringiro ngo ibuzuze umunezero wose n'amahoro biheshwa no kwizera isi ibyo byiringiro bituma twuzura umunezero wose ndetse n'amahoro Imana nyiri ibyiringiro Imana nyiri ibyiringiro ibuzuza amahoro yose manishi ibuzuza amahoro Imana nyiri ibyiringiro ibuzuza umunezero wose umunezero wose ngo n'amahoro biheshwa no kwizera umva ikintu gitangaje ngo kugira ngo murusheho kwiringira mbega mwe gushidikanya na gatoya murusheho kwiringira Imana nyiri ibyiringiro ibuzuza umunezero wose n'amahoro biheshwa no kwizera ngo kugira ngo murusheho kwiringira mubiheshejwe n'imbaraga z'umwuka wera subiremo mubiheshejwe n'imbaraga z'ikiza umwuka wera uribuka ko none umwuka wera ari ingwate yaduhaye uwo mwuka wera niwe mbaraga uduhesha ibyiringiro uduhesha umunezero n'amahoro mu byiringiro yuko tugomba kugera ku kudapfa ubwoko bw'ibyiringiro dufite hano ntibikoze isoni byandi yavuze ngo mbe n'ibyo byiringiro ntibikoze isoni ibyiringiro dufite tubiheshwa n'iki n'umwuka wera n'imbaraga z'umwuka wera ese imbaraga z'umwuka wera zidukoreramo tukamenya yuko ibintu bitazagarukira hano hafi Imana ishimwe cyane ibyiringiro bikomeye n'ibihe byabera byiringiro bidasanzwe n'ukwambikwa kudapfa n'ubugingo buhoraho bwarenze gusa buzaba atari ikintu dufite imbere muri twe kitagaragara ahubwo buzambara n'imibiri maze imibiri yacu nayikumva icyo bita gucungurwa ibyo nibyo byiringiro bakundwa so we have that hope dufite ibyo byiringiro dufite ibyo byiringiro nayo mpamvu tuzabona n'ibindi bice bikurikiraho agenda muri uwo mujyo dufite ibyo byiringiro so niba habaye ikintu cyo kudashidikanya ni ukwambara umubiri udapfa kubera kubizera kubwa Kristo Yesu Imana ishimwe cyane shalom nakwibutsa gukora subscribe kuri Church of Life Rwanda YouTube, Facebook, ndetse na Instagram. Ubutumwa bwiza bwa mamare bukwirakwire hose ubigizemo uruhare. Uri umugisha. Shalom. Gambere mu mateko rupfu. Rw'umwe rw'abayu rw'abose.
w'isi ya mbere nabayo bashyiriwe w'iherezo bwa mbere mu mateka y'isi urupfu ntirwabaye urw'agahinda ahubwo rwabaye intsinzi